mwige kurongora abo mukunda, mwirongora imitungo. Rongora uwo muri kumwe, rongora uwo muntu ufite, ibindi biraza. Ibintu byanzagusubiza ntabwo buranjya mbyumva. Ibintu baba bagusaba bari ibintu ufite, wicaranye aho ngaho. Baravuga ngo nta maho. Wasubiyeyo cyangwa ntibiraba? Amahwa ni umuntu yashyiraho, ushobora no kuyarunda mutarakuramo n'umwe. Yambwiye ko nkunda, nanjye numva mukunda, ngira ngo turajyana. Nazanye indirimbo yitwa Rutaneshwa wanjye. Duhere hehe sasa? Muri basemu na banyabo mugiye bareko naye tubaramusa mu Bagande aho hirya bashinga ntahe. Nkuko musanzwe mubizi tubahoza ku mutima, twabasuhuje abarundi muraho cyangwa ngo mwaramutse, baramwe niko muramukanye. Namwe nabasuhuje abakongomani wanzambe na zambe, tunawasalimia. Najua mwiko salama, mwiko vizuri sana. Dusuza abatanzania, by'umwihariko duhite tugaruka hano iwacu mu Rwanda. Tumaze iminsi turi kumanuka mu mujyi wa Kigali, aho tuganira n'abantu batandukanye, ibiganiro bitandukanye. Ariko uyu munsi umuntu mbazaniye ntago ari ubwa mbere mu mubonye. This time ndabwiye ngo yazanye indirimbo ya kabiri iri guhitinga, noneho iri guca ibintu. Ariko mbere y'ibindi byose reka manze musuhuze. Muraho neza? Muraho ni amahoro. Duderukana uri kuvuga ngo njye nawe mama. Yego, yari njye na mama. Yego. Ubu ngubu tuzaniye iki rero? Nzanye indirimbo ije gukora ku mitima y'abapapa, y'abasore, nje kuvuga umugabo wanjye. Nazanye indirimbo yitwa Rutaneshwa wanjye. Ni indirimbo nziza cyane nakoreye umugabo wanjye. Nyikora ariko nari ndangije gukora indirimbo nakoreraga mama. Famiye nsaba ko niba nkoze indirimbo kuri mama, mama arambwira famiye iti turagushimye, ni byiza twishimye, ariko dukeneye ko tumenye uko urugo rumeze. No? Uko urugo rumeze nimushatse kuvuga iki? Bati burya iyo umwana abyutse bakabona uko umwana abyutse, bamenye uko urugo rwa se rwubatse. Ni mama, ni kugeza ubu ntabwo ndumva icyo ushatse kumbwira. Turagira ngo twumve ko mwana wacu washimye irongora, turagira ngo tubwire mu rugo bimeze bite, mushaka bigende bite. Dukeneye ko mama ati nishimye ko wandirimbye, wamvuze, ugashimira abamama muri rusange. Ariko ubwo mpagarariye abamama, dukeneye ko tubwira no mu rugo uko bimeze. Niba ari amahoro tuzabyumvira mu ndirimbo. Niyo ije yitwa Rutaneshwa wanjye. Dudu, uri umwe mu bantu noneho baje muri gakondo, mvuge ngo bazanye izindi mbaraga, kuko kubona umuntu usora indirimbo mu cyumweru kimwe, mu kindi cyumweru agakubitanze indirimbo, ushobora kuba hari ikintu kibyihishe inyuma tutazi. Oya, muhumure, ntabwo nta kibyihishe inyuma. Ikibyihishe inyuma ni ikinazanye aha ngaha, ni ikindimo mbabwira. Umutima kari ku mutima gasesekara ku munwa. Reka mbereke, mbaho inganzo itari inganzwa. Ntimuzongere gusaba amata aho kombwa, iwanjye amata abona imitozo. Uti inganzo itari inganzwa. Uvuze akantu keza. Iyo bavuze inganzwa ni iki? Inganzwa urumva nakurikijeho n'ikindi kivuga ngo gusaba amata aho kombwa. Ugiye mu rugo rw'abatunzi bagusanganiza ibikomoka ku nka byose, ariko ugiye mu borozi biragoye. Noneho rero kuba inganzo itari inganzwa, nuko mu nganzo nzi n'akasongoyihwa, mu nganzo harimo gusobanura byimbitse inganzo nyanganzo, imwe ya nganzo tuvuga ifite insibo. Yego. Sasa Dudu, uri umwe mu bantu bafite ikinyarwanda
nava cyimbitse cy'iyo ngiyo iyo gicukumbuye kimwe nakwita niba ari mvuze abakurambere sinzi niba namvuze ibintu biri ibyo ariko cya kinyarwanda cyaba abantu bakuru koko bakivukiyemo bakagikuriramo bakakivuga cy'umwimerere. Nibyo wize indimi n'ubuvanganzo? oya ntabwo nize indimi n'ubuvanganzo, njyewe nize icungamutungo. Ntabwo rero ibyo nize gusa nuko mbizi kandi nkaba nanabikunda. Urumva no kuba umunyarwanda bikongera kumenya ikinyarwanda kitarimo ya mishyomere twavuze, kuvuga ikinyarwanda gishyomye bigatuma umenya ikinyarwanda nyakinyarwanda. Yego. Uti ikinyarwanda nyakinyarwanda nk'umwe mu bantu bazi ikinyarwanda nyakinyarwanda kandi nk'umwe mu bantu bafite mu bwanditsi n'ubusizi, nk'umwe mu bantu b'abahanzi, iyo ubonye umuntu ukugoreka ururimi uwo muntu mufata uti? Uwo muntu hari abantu bagera kuri batatu. Hari umuntu ukigoreka kubera amateka igihugu cyabayemo, cyane ko atari muri iki gihugu akaba atazi ikinyarwanda. Hari n'undi ukigoreka kugira ngo yemeze abantu ko yakakambye amashuri. Hari n'undi ukigoreka bitewe na message ashaka gutanga, bikaba ngombwa ko agoreka cya kinyarwanda. Bose barahari kandi abo bose nta nubwo dukwiye kubabuza kubaho, ahubwo twabafasha iki? Niba bahari nibareke gusaba amata akombwa. Nababwiye iwanjye avuna imitozo. Mfite umugabo w'umwanditsi, mu minsi mike nimbona ubushobozi ntekereza ko nshobora gukora n'ikigo gifasha abana mu mikurire y'ikinyarwanda n'amagambo anoze y'ikinyarwanda. Numvaga mfite projet nini yo kuba nanakora ikigo nise urugo agashami rutanga abageni, rutegura abakobwa, abantu bagiye babinsaba, rutegura abakobwa rukababwira bimwe mu bwiru bw'ibyo abagabo bakunda, kuko uba usanga hari aho biza guhura n'umuco kandi ukaza gusanga hari aho bigonganisha imibanire y'abantu nyuma y'uko abantu bamaze kugera mu ngo babana. Yego. Ugize uti bikagonganisha imibanire y'abantu ariko kandi rutaneshwa. Niho nshaka kugaruka, tujye kuri rutaneshwa wawe. Ubundi mwahuye mute? Ni jambo rya mbere muhura yakubwiye rikakuryohera kurusha yandi? Ese muhura yahise abikubwira byagenze ute? Rutaneshwa wanjye, Nsanzabera wanjye, ntabwo duhura yahise abimbwira. Twahuriye ku mugabane atari uyu turiho, twahuriye ku wundi mugabane, turaganira, nsanga nari ndi muri famiye, nawe yari yaje muri research ku bijyanye n'amateka n'imyandikire ye, turahahurira. Tuhahuriye turaganira, turibwirana, nsanga ni umunyarwanda, nanjye nsanga ndi umunyarwandakazi, ukunda ibi bintu by'ubusizi n'umuco bicukumbuye. Buriya kongera ngo bicukumbuye nta kandi kantu. Hari n'ibindi bintu biri aho biba bidacukumbuye biri aho buri wese abonesha amaso. Bituma rero ndamubwira okay ninzaza mu Rwanda tuzabonana. Nyuma nza kugaruka mu Rwanda nsanga nawe yarahageze, nibwo twafashe umwanya turahura, turaganira, turataha, tuza gufata undi munsi tuza guhura. Nasanze yanyiteguye, ahita ambwira ati burya singomba kugenda ntavuze ikindi ku mutima. Numva niki? Numva ko hari ibindi bintu biri aho bisanzwe. Arambwira ati ndagukunda. Ntabwo nabashije kugira ikindi musubiza, narahagurutse ndamuhobera, ndamugundira cyane cyane ko ngira amarangamutima, ndarira, ndamufata, ndarira, ndahogora.
numvaga mbwiye ko nkunda numva asa nk'uworose wabyukaga. Ndavuga yizire Rutaneshwa, yizire mama. Numva ndaryohewe, numva niba hari ikintu kibabaza ni ugukundwa n'uwo udakunda. Ariko iyo ukunze umuntu wumva ukunda nawe umukunda uraryoherwa. Numvise ndyohewe, numva mbuze uko mwita. Guhera uwo munsi ndavuga nti uri Rutaneshwa wanjye. Nahise numva mfite umutekano, numva ndinzwe kuruta uko habuze abandi bantu baba barindwa ku rwego wabuze. Yego. Urukundo nyakuri ruba ruratangiye. Hari abantu bakivuga ati urukundo nyakuri rwarazimye, umaze imyaka hafi 7-8 gutyo wubatse urugo kandi ibintu byatangiye kuvugwa mbere yawe, ariko wowe uraproposwe deal done. Yego, naho byabereye. Turicaye ahantu heza turabiganiriye gutya, ahita ambwira gutyo ko ati nibwo yahise ampa igisingizo, arambwira ati uri Nyange idaharanira kwera. Ndavuga nti no, numva simbyumva. Ati nazengurutse uru Rwanda ureba, imyaka ndumaze murabona si mikeya, nzenguruka n'igihugu ngo ngira ngo ndebe nshime nibura ndore ko nabona umumararungu uzajya ndaza ijoro n'umunsi. Mba nsinze ibitego byinshi ku munota umwe gutya. Turebe urwo rugendo rero uvuye muratandukanye mu nzira, wagiye umeze ute? Ese ninde muntu wa mbere wabwiye yuko Nsanzabera Jean de Dieu wabonye umukunzi? Kandi noneho tuvuye muri fiançailles, ninde muntu wa mbere wabwiye ko wabonye umukunzi? Ntabwo gutandukana byaragoranye kuko urumva nibwo nari nyisa nk'ugeze mu Rwanda. Ntabwo nari nzi ko biragenda. Yambwiye ko nkunda, nanjye numva mukunda, ngira ngo turajyana. Numvaga gutandukana biri bugorane. Gusa buriya niba hari ikindi kintu kibaho, ugize amahirwe ukundwa n'umuntu w'umunyabwenge, abasha kugera ibihe byawe, akabasha no kumanaginga imvamutima zawe. Habayeho kugerageza gusa gutandukana, aramerekeza, dufata imodoka turagenda, aramerekeza ngeze hafi yo mu rugo. Ndamubwira nti iyi modoka sinyivamo. Ntabwo nsiga, sinshobora kongera kubaho nakubona. Nuko byaranamugoye cyane kugira ngo anyikure mu nzara. Byaramugoye kuko numvaga nansiga, numvaga ntari bwongere kongera kubaho nabona umuntu nkunda. Gukunda biraryoha, gukundwa biraryoha cyane ko nikundira no kwitetera iyo mbonye umwanya. Yego. Urwo rukundo wakumva uruvuga yavuga ati nurwo mu kinamico ntago rukibaho. Abana b'abakobwa bari hariya bumva ko ibyo bintu bitagishoboka, ko warambagizwa umuntu akavuga ngo yagukunze, ahubwo igisubizo cya nzagusubiza ugifata uti? Ibintu bya nzagusubiza ntabwo buranjya mbyumva. Ibintu baba bagusaba bari ibintu ufite wicaranye aho ngaho. Urabona umuntu aje nko kugutira ikoti atari iryawe, ubwo wavuga uti ndaza kugusubiza niba nyiraryo aremera kuri guha. None ngiye bimbwira ibyo yashakaga ni ibintu nicaranye aho ngaho nari mbifite, kandi numvaga nanjye ibintu afite ari byo nkeneye aho ngaho. Niyo mpamvu nari nakeneye ko dutandukana, numvaga twagumaho kuko nabonaga ko arankunda nanjye ndamukunda. Nibwo afashe umwanya ansobanurira ati dukwiye kubanza kumenyesha ababyeyi, yewe tugakora n'iby'amategeko ateganya. Nanjye ndi umuntu mukuru, numvaga ko ari byo, ariko numvaga ntashobora kuba kure y'uwo nkunda, numva binanguye. Ahubwo nyine ndihangana, arambwira ati ihorere, Nyange idaharanira kwera, umugore unkiza inkeke murana iteka. Ndavuga nti noneho sinyitashye imitomi birafashe neza. Numva ndavuga nti ntabwo nza kwikura imbere y'umugabo,
kuhikura nanjye ubundi ngo icyicaro cyiza kikurwamo n'umwana uzi ubwenge, kandi nanone burya bakongera bakavuga bati ukwezi ni ugutaha. Ukwezi ni ugutaha bishatse kuvuga ngo niba umuntu yagusuye adatashye ntiyazagaruka, bisaba ko ataha kugira ngo hazabeho ikindi gikorwa cya kabiri cyo kugaruka. Mu by'ukuri mwe mwese munkurikiye urabizi iyo uri mu bihe byiza ntabwo ushobora guhitamo ko ibyo bihe birangira. Nanjye rero numvaga nuzurijwe, naranabivuze no mu ndirimbo, ntabwo navuga ngo ndahenzwe, imbehe yanjye ifite ibiryoshye. Ndavuga ko ubu ndikura imbere ya Nsanzabera, numvaga bidashoboka. Arambwira ati humura, umunsi impeshyi yampaye cyogere mu bakobwa, mugore undinda inkeke mporana iteka, nzatanga inkwano kwa mabukwe na data bukwe, maze bangabire umumararungu uzajya ndaza ijoro n'umunsi. Ntawe nguko uko urugendo rwagiye rutangira naho ngaho. Ubu urugendo ruratangiye, noneho murakundanye, muratandukanye, ugeze mu rugo, noneho filime noneho yakurikiye yamaze kwigaragaza iwanyu mu rugo. Yarigaragaje, ndumva uburyo yigaragaje. Twatangiye gahunda z'ubukwe, dukora ubukwe, turabana, tugirirwa umugisha, turibaruka ibitsina byombi. Ariko ni hahandi nkiri no mu kwa buki numvaga kumva gukundwa, gukundwa biraryoha. Abapapa mudukurikiye, namwe basore mwige gukunda cyane, munateteshe abakobwa beza twifitiye, twikundira kwitetera, ariko mujye mubiduha. Kugira ngo iyo umuntu yashatse birarangira. Njye ntabwo birarangira, ahubwo buri munsi biratangira. Yego, ubundi urukundo njya ntanga urugero rumeze nka jaride. Urabona mu gihe cy'impeshyi indabo zose ahantu hose ziruma, ariko umuntu uzi ubwenge, jaride ziwe, ubusitani bwiwe buhora butoshye. N'urukundo iyo ururetse biruma bikanazamo umwotsi, bikanacumba. Ibyo byacumbye kandi umwotsi ntuwuhishe, urabyumva. Mu rukundo rero bisaba nabwo uhora uvomera. None abagabo beza, abasore beza, mujye mwiteteshereza abamama banyu, mwiteteshereze abakunzi banyu uko umuntu akwakiriye, no kwirinda kubabazwa n'ubusa no kurakazwa n'ubusa. Birangira muhora mwitetera mu rugo. Mu myaka yanjye wabona ko nanjye nakwitetera? Sibimbereye. Biremera. Hari ahantu ugarutse uti kwitetera, uratese uti haba habonetse ibitsina byombi, umukobwa n'umuhungu, bahabonekeye ijoro rimwe, byagenze? Tugarutse inyuma gato, iyo hajemo guteta, baravuga ngo nubwo wateta wirinde guteta ubumenafu. Ntugatete nk'umuntu udafite ubwenge. Ni uguteta mu kinyabupfura, mbese ni nko gukundwakazwa. Ukunda gukundwakazwa kandi nawe wakundwakaza. Tubihane twese ko twese turabikeneye. Wari ugarutse ku byo kwibaruka. Naribarutse bitanatinze cyane, imbaraga nari njyanye ngahura na Rutaneshwa. Amezi 9 agishira naribarutse. Nibaruka ibitsina byombi, nibarutse impanga zanjye za mbere. Yego, urumva ko n'ubundi umuvuduko nari mfite ntabwo nagendaga gake. Yego. Usubiyeyo bwa kabiri baravuga ngo nta mahwa, wasubiyeyo cyangwa ntibiraba? Nta amahwa ntayo. Amahwa ni umuntu yashyiraho. Amahwa ushobora kuyirundiramo, ushobora no kuyarundamo utarakuramo n'umwe.
ukajya wumva ko amahoro arimo. Nagize nkomeza kwizihirwa ngiye kubona mbona ndongeye ndibarutse, Imana yo kabyara irongera inyongera ibindi bitsina byombi, inyongera izindi mpanga za kabiri. deja ni ukuvuga ngo uko umanutse umanukana ibitsina bibiri, umukobwa n'umuhungu, nta gusubira inyuma. Urongeye uti uko umanutse. Urumva Imana yabikoze neza, ntabwo yamangitse. Urabona igirira iki igasha Imana igukorera surprise. Yagize icyantungura, impaye abana ba mbere impanga, irongera ibona ko nkunda kwitetera, irongera inyongeza n'izindi. Yego. Mu rugendo rw'ubusizi rwawe na Nsanzabera, ni ikihe kintu utazibagirwa uhora wibuka, ukavuga uti uretse kuba yaraguhaye cya gisigo muri cya gihe cy'urukundo, igihe cy'ubukwe, igihe mumaze kubana, umaze kwibaruka, mu myaka mumaranye, ni iki kintu uhora uzirikana ukavuga uti mu rukundo rwanjye nawe ni iki ngiki kirushigikira? Mu rukundo rwacu ikintu kirushyigikira ni imbabarira, ntabwo nzongera, n'icyo ari nacyo nabwira abantu. Ntabwo dutuye mu isi idafite dodani, nta muhanda tunyuramo udafite dodani, nta n'ishyamba ritagira inyamaswa. Burya riba ritari ishyamba, nanone riba ari ibiti. Burya ishyamba n'ibiti biratandukanye. Ishyamba ryose ribamo inyamaswa, bivuze ngo urugendo rwose rubamo imbogamizi. Nshobora kumushaka nkamubura kuri telefone, nkamubaza ugeze gahunda twari dufitanye ko nkubuze, telefone yazimye, yari mu kazi kenshi, bikarangira nyuma aho abohokeye akambwira ati byangendekeye gutya, ngira ikibazo cyo gutinda kukumenyesha ko ngiye kujya muri gahunda izi n'izi, ati mbabarira. Imbabazi rero ntabwo ziba kure, kuko ni bya bintu twavuze umuntu agendana. Ntabwo ari undi muntu njya kuzitira ngo nzimuhe, ajya kubivuga mubwira nti humura nakubabariye, nabyumvise. Nubwo utamenye neza ngo urokarize ngo yari arihe, byari mumereye gute, uhita uvuga uti ubwo numvise ahari ari amahoro, ubwo byari impamvu z'akazi nawe zitamuturutseho. Yego. Mu Rwanda by'umwihariko hari isenyuka ry'ingo nyinshi. Nk'umwe mu bahanzi baririmba gakondo, mu basizi, bakaba n'abanditsi b'ibitabo, ubona iri senyuka ry'ingo rituruka kuki? Cyane ko iwawe ni paradizo, umaze guhanura abantu uburyo bakabaye babayeho, ubona iri senyuka ry'ingo rya hato na hato rituruka kuki? Ahantu byose ubona bishingiye ni kutabwizanya ukuri. Iteka ryose ikintu cyubakiye ku kinyoma kirarangira. Abantu nitwiga kubwizanya ukuri, umuntu akagukunda azi ubushobozi ufite mu bwenge no mu mitekerereze, bibasha gutuma muhora mubwizanya ukuri. Bivuze ngo ubuzi neza naho umufatanyabikorwa wawe ari umunyantege nke, ku buryo yagize intege nke bitagutungura. None ubu abantu bajya kubana, buri wese yareretse undi ko ari igitangaza, ukamwemerera ko ikibuga cy'indege cyose ari icya so wanyu, ukamwemerera ko ziriya nzu z'imiturirwa zose ari iza nyokorome, nyamara ugasanga n'inkweto wambaye wari wayitiye. Ariko nitubwizanya ukuri, umuntu akakwemereye ukuri, yagukunze. Kuko n'ubundi ntekereza ko habaye hari urukundo, ntabwo umuntu yagakwiye gukunda biriya bintu bindi. Wagakwiye gukunda uwo muntu muzahorana ufite aho ngaho. Erega biriya bintu bindi ntitunabigendana, ibintu dusiga. Ubundi ujya ukunda ibintu byawe ugendana, ubundi ubone wo mutungo uhenze. Aho uba, aho utaha, ushobora gusanga hahiye. Ariko ibintu byawe ugendana byarokotse, ubu uri kumwe n'umutungo wawe, uyu niwo mutungo ukomeye. Bityo rero twiye kubwizanya ukuri, bizatuma
abantu bubaka kandi bikomeye kuko bazabubakiye ku kuri, naho tukibeshyana hakirimo inyungu urukundo rurimo ukuri nta nyungu rugendera. Urumva nemera Nsanzabera sinamubaje ese ku ishuri bimeze bite, ese inzu bimeze gute, ese konti ihagaze gute, ese marika y'imodoka yawe ni iyihe, ntabyo namubajije kuko uwo nashakaga yari uwo gusa. Yego, urumva iyo ukoze mu isafuriya irimo inyama icyo ukuramo ni inyama, isafuriya ntayo uba ukeneye. Natwe ukunda umuntu wawe kuko ariwe muzakomezanya mu bihe byose. Yego. uti kunda umuntu wawe niwe muzakomezanya. Ariko kandi muri uku gusenyuka k'umuryango abana barahazaharira, ugasanga nibo bagize ubuzima bubi, bize nabi, babayeho nabi bitewe n'amakimbirane yaturutse kuri papa na mama, cyangwa se muri kwa kubeshanya kwa papa na mama. Umwana ugasanga akuranye uburere butari bwiza kuko hari abana benshi bakura, agakura mu maboko ya mama we, agakura atabona papa we, agakura kuri papa we, agakura atabona, gutyo bikaba verse. Byanze bikunze muri sosiyete nyarwanda turimo murabibona ko ari ikibazo cyugarije cyane abo bantu. Ni igiki cyakorwa kugira ngo nibura abana uburenganzira bw'umwana bukomeze kubahwa, umwana kure mu maboko ya papa we na mama we? Igabanuka ryo kugira ngo umukobwa yatewe abyariye umwana iwabo, umugore n'umugabo batandukanye, umwana agiye kurererwa ahandi hantu kwa nyirakuru, kwa se wabo, kwande, umwana ntakure mu maboko ya se na nyina, hakorwa iki? Iteka ryose nibyo nakubwiraga mvuga nkeneye uwaba akurikira iki kiganiro kuba nabona umufatanyabikorwa cyangwa umuterankunga, nkategura ikigo kibasha kuvuga ngo mbere y'uko abantu bajya mu murenge bafite seritifika bakuye mu rugo rutanga abageni agashami, kugira ngo nibura hagire ikiganiro kindi dukora. Ubundi hari ibiganiro twahabagaga na ba masenge na ba mama wacu, abo bose barashize bitewe n'amateka igihugu cyanyuzemo mwese muzi. Kugeza ubu niba umwana arahaguruka, ni umukobwa yibanaga, ibintu azagenda bikora uko abyumva, ntabwo azi ngo umugabo bigenda gute, se nanjye ndasabwa ibi. Birangira nyine umuntu wese agiye akabikora uko abyumva. Uhure n'umusore nkawe nawe yiberaga hariya, nawe famiye zashize gutyo, buri wese azagenda abikore uko abyumva, uko abibonye. Gusa niho nagarutse inyuma gato mvuga ko ntaho bigisha urukundo, ariko nubwo ntaho bigisha urukundo hari aho bigisha ku bana uburyo umuntu yorohera undi. Ubwo umbwiye ku by'umuryango bivamo no kuba abana bagenda bakabyara inda zitateganijwe. Ntabwo umwana uvukiye mu rugo rwaraye rutemana ntabwo ashobora kurugiramo amahoro, kandi nawe ntashobora kubaka. Niyo mpamvu kera bavugaga ngo iyo ugiye kurambagiza umukobwa ubanza kurambagiza nyina. Kubanza kurambagiza nyina ni ukubera iki? Burya impyisi irota bupyisi, kandi impyisi ibyara impyisi. Ntabwo bishoboka, biragoye cyane, biranahenze. Kereka uwo muntu iyo umufashe ukamutoza, niyo yaba yarabyawe n'impyisi ariko ushobora kumufata ukamutoza. Ntabwo mvuze ngo abantu ni impyisi, ariko mvuze umutima utari uwa kinyarwanda, utafite ubumuntu. Ariko uramufata agatozwa. Iyo atojwe uwo muntu arahinduka. Ni nk'uko habaho itorero ry'igihugu bakadufata turangije kwiga bakagenda kudutoza, kuko badutoza bagira ngo badutoze icyo bifuza ko tuba cyo. Apana buri wese ngo ajye yumva yanyura aha, uwiyogoshesha aha, usatura aha, upfumura aha, usatura aha, ari ibyo buri wese burya yabikora. Ariko kuko baba badutoje bati indangagaciro z'umuco nyarwanda, indangagaciro z'igihugu ni iki. Noneho rero bariya abana bavukiye muri ya rugo biragoye ngo wizere ko hazavamo umuntu muzima. Biragoye ngo uriya mwana byonyine afite ibikomere, yarakomeretse. Kubavukira mu muryango udafite amahoro, umwana buri gihe ahora nawe yirwanaho hanze, ntazi uko kubana neza mu rugo bimera, ntazi amahoro mu rugo rwa se na nyina. Birangira ngo n'umufatiye hanze aho ngaho akamushuka, aroroshye gushukika. Ubwo yoroshye gushukika rero bivuze ngo niyo mpamvu byagakwiye guhera mu rugo. Niyo mpamvu bavuga ngo uburezi bw'umwana butangirira ku kiriri bukarangirira ku kiriyo. Niyo wamaze gushyingira ntabwo urekereyo, ukomeza gukurikirana, ese umukobwa wanjye, ese umuhungu wanjye abirimo neza, ese abana bari kuvuka, ese urugo ruragendwa.
ibyo byose ni ibintu uba ubasha gukomeza gukurikirana. Ntabwo rero biragoye guhita utanga umwanzuro hano kuri iki kibazo kibaza ngo ni iki gishobora kurinda bariya bana ziriya nda. Nta gihari urugo ingo bavukamo zikimeze kuriya. Niba hatari urugo rufashe rwa rubyiruko rurubwira ibi n'ibi, rurubwire kirazira, ese uburyo bushobora gukoreshwa bijyanye n'aho igihe kigeze bigenze gutya, igihe cyose bikajya bivugwa ari uko iyo kesi yarangije kuba, biragoye. Ese noneho niba polisi yarashyizeho ngo gukumira icyaha kitaraba, ni iki twakora ngo tubikumire bitaraba? Twe kujya duhora tubara imibare buri mwaka iriyongera, buri kwezi iriyongera, ubu usanga harimo ikibazo kandi hari uburyo byagakwiye gukemurwa. Ubu ngubu kuba wapanga, umuntu abonye ubushobozi yashyizeho iki kigo gitoza aba bakobwa, gitoza abahungu, nk'uko kera habagaho amatorero, umwana akajya mu itorero agifite imyaka ingahe, munsi y'10, akajya mu matorero bagatozwa, aribyo bitaga ngo urubohero, bakigiramo ibintu bijyanye n'umuco. Niyo mpamvu hamenye kuvuga ngo kirazira. None uwo mwana arabikura he niba yarariye mu rugo rutemana ari indwano gusa? Ntaho yabikura. Niyo mpamvu bavuga ngo umwana aboga ibyo yonse, ibyo akora n'ibyo iwabo bakora. Niyo mpamvu uzasanga tuzagwiza ibyihebe, tuzagwiza abigunze, n'abaramubona baba bakoze biriya. Hari abandi bahari bishwe n'agahinda ku mutima, bafite ibikomere by'umutima bo batabasha kuba bakora biriya, ariko babaho buri gihe bakomeretse, bafite umutima ubabaye, batajya bishima. Turacyari kumwe na Dudu, Agashami Dudu. Ukeneye kumva indirimbo za Dudu, sura Agashami Dudu kuri YouTube channel, ubundi indirimbo ze zose uzibone. Cyangwa se ugasura umugabo we, ni umusizi akaba n'umwanditsi witwa Nsanzabera Jean de Dieu. Numwe mu bantu banditse ibitabo bitandukanye, imizi y'u Rwanda, imitoma y'abato, ni ibitabo bigiye bitandukanye ntari buze kugenda mvuga buri kimwe, ariko icyo nakubwira cyo nuko ari ubuzima babayemo, bafitanye amateka yihariye mu rugendo rwabo rwo kubaho. Cyane ko murumva urukundo nkuru nguru rwo kugira ngo umuntu akubwiye ngo ndagukunda, bakobwa mwe mu nteze amatwi, basore mwe mu nteze amatwi, mukurikiye iki kiganiro. Ibyo byo kubwira umukobwa akakubwira ngo nzagusubiza ejo, ngo namanza mbitekerezeho, njya nibaza ugiye kugisha mama wawe inama, ugiye kugisha papa wawe inama ugiye kubigenza ute? Dudu akugiriye inama, urukundo ubwo ahubwo birutwa nuko wavuga ngo oya ntago ari guyawe, ahubwo guyawe kazaza. Dudu, karagaciyemo, ubu noneho twitege n'indi ndirimbo ya gatatu ko nayo igiye kuzakorwa. Iri bugufi cyane, nayo ndimo ndayitegura mu minsi mike cyane, nayo irabiri hanze. Ikibuga utangiye kukimenyera, ishyamba utangiye kubona koko ko waryinjiyemo. Umuhigi mwiza. Yego. Dudu, ni ikihe kintu urota mu buhanzi bwawe wumva uvuga uti ikintu nyotewe mu buzima bwanjye bw'ubuhanzi natangiye? Ndi umunyarwandakazi ukunda u Rwanda. Burya inshuti yawe, inshuti nyanshuti, umusonga wayo ukuraza ijoro. Umusonga w'abariya abana b'abakobwa bari kubyarira mu rugo iwabo bagacikisha amashuri, umusonga w'abariya ba mama bari mu ngo bigoranye cyane kurenza uko mubyumva hano, undaza ijoro. Cyane ko kenshi usanga atari bo ba nyirabayazana, ahubwo harabayeho intamenya. Urumva nk'iba hashobora kuba amakimbirane nko mu ngo, umugabo yibwira ati nayo nzi ko nzanye umugore nsanze ari nyirakirimo ubusa. Urumva ni ikibazo, kandi umwana w'umukobwa si we wabyiteye. Bivuze ngo inzozi zanjye, icyo nifuza, umunsi nabonye ubushobozi, niyo mpamvu numva nakora urugo rugari rwose, nk'uko kera ntawabagaho ataranyuze mu rubohero. Hari na famiye zijya zibinsaba, yewe zikanambwiza ukuri ziti nkanjye nashatse umugore ngeze mu rugo nsanga ntabwo akwije ibintu by'abakobwa. Bakansaba bati washyiraho ikigo, yewe na leta izi
nibura tukamenya ngo hari ikintu kibashe gukemura ibi ngibi, wenda kiri mu byagira ibyo bigabanya muri ayo makimbirane yo mu ngo. Noneho hakaba habaho ikindi gifata abana, ubwo icyo ni igifasha wenda abakobwa bitegura gushyingirwa. Naho hakabaho kuba kiriya gihe cy'itorero rimara cyakongerwa, hakabaho igihe abana b'abakobwa n'abahungu bahabwa impanuro. Igihugu cyitwa igihugu kubera ko kireberera abakobwa n'abahungu babyirukamo. None nkanjye kugeza ubu nsa nk'umaze kumenya kasongoyeho yewe n'amazi arengeye inyama, mfashe igice cy'abari abakobwa bagiye gushyingirwa, ngafata na kiriya gice cy'abana tuba tuvuga ngo batangiye bagiye muri adolesa cyangwa mu bwangavu, umuntu akagira ibyo ababwira. Ufatiye nayifata butarira, iyo umaze kwiruhe biba nkayo. Nitujya dufata abana barangije kaminuza ukibwira ngo nibwo ugiye kubaha inama, ntabwo bishoboka. Umwana akenshi aba yararangije guta umurongo, aba yararangije gusinda ibibazo. Iteka ryose tuzahora duhura n'ingorane zimeze gutya. None se ni gute ushobora ntabwo ibintu biri ahantu hake, ni gute ushobora gusanga umwana w'umukobwa arangiza kaminuza bikarangira abyariye iwabo kandi yari umukobwa w'inkumi urangije kwiga? Ni gute umuhungu urangije kaminuza atera inda agatenda atabiteguye? Ni bwa buryo bw'ahantu umuntu yakuriye, yabuze umubwira sigaho. Mu muco nyarwanda habaho kirazira, hakabaho sigaho, hakabaho ibi bikorwa iki gihe, bikorwa iki gihe. None ibintu byose byabaye ibintu biri aho ngaho bidafite gikurikirana. Ni byiza rero ko nimbona ubushobozi nzakora urwo rugo, nibura rureberera abana b'Abanyarwanda, rurebera abana b'Abanyarwandakazi. Uko nabwiye nkunda kubaho nishimye, ni ukuri umuntu wampemukira akambabariza umutima abamemukiye. Umutungo ngendana, umutungo mfite ukomeye, ni nacyo kintu gihenze cyonyine burya mfite Jado. Nicyo cyonyine mfite. Umbabarije umutima uba umpemukiye kugeza ku rundi rwego. Gusa nifite n'undi mutima uhita ukubabara nkahita nanabyibagirwa nkakwihorera, nkabona ko ubwo niba wabitekereje ni amahoro, niba utabitekereje indeshyo y'ibitekerezo byawe yariyo, nkahita nshyiraho akadomo. Yego. Abavumvu mwebwe muhakura cyangwa se mwewe murya ubuki, ariko ubuki nta muntu utabukunda, nanjye ndabukunda. Mugomba gukoresha ibikoresho bigezweho bya kijyambere, ntimukoreshe umuriro ngo muwutware mu ishyamba, kuko bishobora gukurura inkongi y'umuriro, bityo ikaba yateza akaga abo muturanye ndetse n'igihugu muri rusange. Tusanzwe tuzi neza yuko amashyamba ari kimwe mu bintu bigize ubuzima bwacu, kuko amashyamba ni nk'impyiko z'umuntu. Amashyamba adufasha guhumeka, amashyamba niyo adufasha kubaho no kubona ubuzima bwiza. Rero twite ku mashyamba no kubidukikije, kuko ari isoko y'ibyiza n'iterambere. Turacyari kumwe na Agashami Dudu, umwe mu bahanzi nyarwanda ariko mu bahanzi barimba gakondo. Tugane ku musonzo. Dudu, ntago nasoza wavuze ko wakomeje kuba ari n'abategarugori, komoza ku bakobwa, wakomoza ku muryango. Tugaruke ku basore. Hari abasore bigize abanebwe, nkunda kubivuga, bamwe tukabipfa muri komentari cyangwa se bamwe mukanampamagara, ariko hari abasore bigize abanebwe badashaka gukora ngo biteze imbere, ahubwo akaba ari gucungana n'iwabo w'umukobwa. Ese babayeho bate? Barakize cyangwa se bafite uwe mutungo? Umukobwa afite uwe mutungo, akamanza akaneka akazi umukobwa akora kugira ngo azabone kujya kumwereka akamukunda. Ese koko urwo ni urukundo ruba rumutwaye? Ese kuko urwo rugo ruzakomera rwubatswe muri ubwo buryo? Ese abo basore wabahereza iyihe nama kugira ngo dusoreze kuri icyo kibazo? Ni karibu. Urakoze cyane. Ntabwo aba bana b'abasore se murahari koko? Ntimunyibwirire, murahari mwa basore mwe mumeze gutyo? Gusa njye ntabwo mbizi niba muhari, ariko babaye bahari umukobwa ntakamwe ngo atukishe bose, ubwo wasanga ari nk'umusore nk'umwe. Ariko rero niba nahari, icyo gihe ntabwo urukundo ruba ruhari. Ni ibyo twavuze by'urukundo rudahari. Urukundo rudahari, niba umusore ari gukora imibare avuga ati ndajya kurongora kanaka kubera ko afite imitungo waba wamusigiye cyangwa bafite ubushobozi bungana gutya, icyo gihe uri kurongora imitungo. Mwige kurongora abo mukunda, mwirongora imitungo.
rongora uwo muri kumwe, rongora uwo muntu ufite, ibindi biraza, wijya kurongora imitungo, kubera icyo ujyana umutima wawe ahandi, bana n'umutima wawe, twige kubana n'imitima yacu. Iyo twize kubana n'imitima yacu nibo tutanababara cyane, kuko iyo tubanye n'imitima yacu turayigendana. Umutima wanjye ni nkufata nkawushyira kuri Jado biroroshye kumbabariza umutima. Bityo rero twige kubana n'imitima yacu, twige no kurongora abo dukunda, twige kurongora imitungo. Kuki urongora imitungo ku mukobwa kanaka, iki gihe mwicaye ahangaha mugasanga ngo imitungo y'iwabo irahiye, urukundo rurangirira aho ngaho, ugaca nanjye ngacaha, icyo gihe nta rukundo ruba ruhari. Tugarure urukundo, ibintu biraza. Ariko nimubanze ariko mubona guteta hari icyo bitwaye, mwitetesherezanyize, mwikundanire, mushyire hamwe, bike bihari mu bisangire, mubone ko nta mahoro. Dufite igihugu kirinzwe, dufite umutekano, dufite imyidagaduro itandukanye, mwidagadure, mwibereho nk'abana beza, mwitetere mu gihugu cyanyu kibakunda. Dudu, tugushimire cyane, wakoze kubwo ikiganiro cyiza uduhaye. Twizere ko ubutane tuguhamagaza n'ubundi uzatwita. Urakoze cyane, mukomeze mutuzanire, mucukumbure byimazeyo ibyiza by'i Rwanda, muturinde byabizi by'ibirohwa by'iyo hakurya. Yego. Murakoze cyane.